muri iyi minsi ibikorwa byo kwiyamamaza polisi ivuga ko ibinyabiziga byiyongera igasaba abitwara kwirinda impanuka bubahiriza amategeko y'umuhanda CIP Emmanuel Kabanda umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda avuga ko nubwo nta mpanuka zikomeye zigaragara ngo hari abashoferi n'abaturage batubahiriza amategeko y'umuhanda akava ku ntebe yicayeho akaba yakwicara mu madirishya akava abari kuri moto gasaha aho kugenda areba imbere atangiye guhindukira akagenda areba inyuma cyangwa akagenda ahagaze ibyo byose nibyo bya binina kubwiraga abapolisi ku muhanda bagenda bakosora umuntu ubonye umuntu yitendetse ku modoka agenda avuza ifirimbi mu muhanda avuza ingoma mubwire ko atari umuco nyarwanda kwamamaza ntago bigomba guteza akajagari cyangwa se ngo bize kuviramo umuntu uhanuka ku modoka ngo yiture hasi bamwe mu bashoferi nabo batwara bavuga ko ari ngombwa kubahiriza amategeko y'umuhanda igihe cyose ukoresha hari benshi bagenda bakora ibinyuranye n'umuhanda bagapakira abantu benshi bagashyira abantu benshi hejuru ku biziro by'amamodoka hejuru muri bibi mu ma karisori ariko nyamukuru bakarenza umuvuduko ntago ari byo kimwe muri byo nuko abantu bagomba kwirinda kwicara mu madirishya kuko bishobora gutera impanuka no mu rwego rwo kubahiriza amategeko mu muhanda kugira ngo twirinde impanuka zaba za hato na hato bitewe n'intuza no kugenda nabi mu muhanda buri muntu wese burya ugenda mu muhanda aza amategeko icyakorwa nta kindi nkatwe nk'abanyamujya twe dushishikariza abantu bacu kubabwira kubayobora kwabwirwa bagomba kugenda neza bagomba kugenda mu bwitonzi igikorwa twatangiye twayisoza mu mutuzo nta uhutajwe nta ugize agisida umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ACP Theos Badege avuga ko ari we wese uzica amategeko y'umuhanda yitwaje inshingano afite mu bikorwa byo kwamamaza atazabura kubihanirwa nubwo waba ufite inshingano mu kwamamaza bakaguhamagara kuri telefone utwaye ntabwo uri buvuge niba gufata kuko baragufata ntabwo uri buvuge wenda ngo nuko nshinzwe ntabwo uri bubikore niba ufite akazi kihariye kagusaba kuvuga kenshi cyangwa buri mwanya gira ugutwara rwose ntabwo byabuza yuko uyu munsi uri bwumve umuntu w'umuyobozi umuntu ufite inshingano zikomeye muri mu kwamamaza umukandida abo dufite uko ari batatu uri buze kusanga uyu munsi bamuhaye tiketi yuko yakoresheje umuvuduko yitabye kuri telefone agenda cyangwa se imodoka ifite ubwishingizi bw'abantu batatu bakavuga atabibonanijeho n'abaririmbyi babiri cyangwa se undi muntu ibyo bintu birahanirwa polisi y'u Rwanda ivuga ko kuva tariki ya 14 nyakanga kugeza ubu hatangira ibikorwa byo kwiyamamaza nta mpanuka z'ibinyabiziga zatwaye ubuzima bw'abantu uretse ko ngo hari abakomeretse gusa ngo uruhare rwa buri wese mu gucunga umutekano wo mu muhanda rurakenewe Jean Paul Turatsinze Televiziyo Rwanda I Kigali